ibyo nibyo itangazamakuru ryakagombye kuba rikora ariko rikorwa n'umunyamakuru meze ute rikorwa n'umunyamakuru ubifitiye ubushobozi rikorwa n'umunyamakuru ubifitiye ubushake rikorwa n'umunyamakuru urazwa rwantambi n'imisonga y'abanyarwanda rikorwa n'umunyamakuru arushe afite n'impano akagira n'umukoresha mwiza redaction yica rikavuga ngo kuri iyi nkuru dukore iki bagahana inama bagahana ibitekerezo bagakora na enquete bakicara bakavuga bati iki kintu aho cyapfiriye tugiye kubishinga abanyamakuru batatu ikarekura amafaranga muri enquete niko bigenda ariko yitegwe no kuzabashingira igiti mu giye bakomwa mu nkoko cyane nibyo nyine gukorera igitangaza makuru gifatika Muraho waburi kubaka cyangwa se gusanuka bukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remera unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 50 46. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Ibihe byiza mwese, niba ubangamiwe n'inzoga zisindisha, zimena umutwe zikanaca intege umubiri, niyo Hope yabazaniye inkuru nziza. Yabazaniye inzoga nziza ziva mu Budage ndetse na Espagne kandi ku biciro zigura ku ruganda wabo. Zirimo vodka energy mix yengerwa mu Budage igatera akanyamuneza n'imbaraga mu kwibakira urugo. Niyo Hope yabazaniye kandi inzoga bita Sahara na Estrella yengerwa muri Espagne ndetse n'izindi. Izi nzoga zose uzisanga hirya no hino mu gihugu mu dukopo twazo nabyo kurwana n'amacupa kandi zose nta mufuke cyangwa hangova zitera. Ukeneye andi makuru yisumbuyeho wahamagara kuri nimero 0788 73 42 422. Tumwe mu rugero kandi abana bari munsi y'imyaka 18 nibemerewe kunywa inzoga. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi? United Scholar Center ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse n'ibya visa. Hari amahirwe kubona bourse kandi turi ku kigero cya 98 cy'ababona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House mu etaje ya gatatu cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 33 5 38. Abakunzi b'umuryango TV ndabasuhuje ngende Joseph Iradukunda turi kumwe n'umunyamakuru w'inararibonye wakoze itangazamakuru igihe kinini yitwa Ntamuhanga Ninge Manuel. Tugiye kugaruka ku itangazamakuru rya kera, ese iry'uburimeze rite, by'umwiharikana tuganiriza tubwire itangazamakuru ryinjiye mate yahereye ryari, ese ibyo yahuriye na mubyo na yahuriye nabyo muri ryo ni ibihe, ese ni ibiki byakorwaga mbere bitagikorwa ubu, cyangwa se ni ibiki bikorwa ubu ngo bitakorwaga kera mu itangazamakuru? Aho turi kuva ni hehe, aho turi kwerekera ni hehe? Ibyo byose turi kumwe na Ntamuhanga Ninge Manuel aratwibwira birambuye. Dutangire tunamuha ikaze ku muryango TV. Ndagusuhuje bwana Ntamuhanga. Urakoze Joseph. Nkuko bivuze nitwa Ntamuhanga Ninge Manuel. Nakoze umwuga w'itangazamakuru hagati y'igihumbi 1995 na 2012. Namazemo imyaka 17. Ariko mbere yuko nkora itangazamakuru nakoranaga n'itangazamakuru nandika ndi umusomyi usanzwe w'ibinyamakuru byandika. Tukuzi abakumvishe muri Radio Rwanda mumvaho nshya, nihe wakoreye itangazamakuru mu myaka 17 yose? Ari mvaho, ari Radio Rwanda, ari televiziyo y'u Rwanda, byose byari bitangazamakuru bya Orinfor, ubu yahindutse RBA. Natangiye nkorera mu mvaho ariho mbarizwa amezi 11 hagati y'ukwezi kwa 1995 n'ukwezi kwa 1896. Noneho nzamurwa mu ntera mpagarira Orinforo mu cyahoze cyitwa Prefetura y'Umutara. Nkorera mu Mutara, nkorera Gikongoro, nkorera Kibuye, nkorera kuri Radio Rwanda mvuga amakuru igihe gito,
nkorera no mu ishami ry'ubucuruzi rya Radio Rwanda, nyuma yaho nkorera muri City Radio igihe gito, mvamo njya muri The New Times integura ikinyamakuru Izuba Rirashe kugeza mu 2012, ariko cyaje gutangira muri 2007 mu kwezi kwa munani. Imyaka 17 mu itangazamakuru ni imyaka myinshi cyane, ubyumva amakuru wakoze mu bitangazamakuru ni bya leta, The New Times, Radio Rwanda, ndetse numumvaho amakuru mwakoraga yarameze ate yarateye ate? Amakuru twakoraga muri icyo gihe kuvuga ko yaba atandukanye n'aya none, cyangwa se ko amakuru ya kera atandukanye n'ay'igihe kizaza, sinzi wenda ko nabigemeza, gusa wenda imitegurirwe y'amakuru, uburyo umuntu agera ku makuru, uburyo yatangaza, uburyo yakirwa, wenda nibwo bugenda butandukanye bitewe n'ibihe. Ariko wenda mvuze igihe cyanjye, amakuru yibandaga ku ki cyane. Urabona nagiye mu itangazamakuru muri 1995, ariko narabanje kwandikira itangazamakuru nk'umusomyi guhera muri 1984, ni ukuvuga hari hashize imyaka 11, ariko icyo gihe nari muto nandika bisanzwe, zimwe inyandiko ibinyamakuru zikabitangaza, ibindi ntibitangazwe. Ariko ni ukuvuga ngo muri icyo gihe byanze bikunze uhita wumva nyuma ya 1995 nk'umunyarwanda uhita wumva ko inkuru cyane zavugaga ku bumwe n'ubwiyunge, zikavuga ku butabera, zikavuga ku mutekano. Uyu munsi rero haravugwa cyane inkuru z'ubukungu, haravugwa kwihangira imirimo, haravugwa ubumanyi n'amahanga hagati y'u Rwanda n'ibihugu bya Afurika n'ibihugu byo hirya no hino, hakavugwa ubukerarugendo, hakavugwa ihangwa ry'imirimo ndetse n'amashuri abaho ya technique yubaka yigisha abana bahita bihangira imirimo. Urebye rero inkuru z'icyo gihe n'inkuru za none, ibyo zibandaho biratandukanye. Nanone ariko igikomeye kurushaho ni uburyo inkuru zigerwaho n'uburyo zitangazwa. Uyu munsi hari ikoranabuhanga, uyu munsi hari tumanaho. Urebye imibare tubwirwa na RURA iratubwira yuko abantu batunze sim card za telefone batari munsi ya 7 million. Icyo gihe rero muri 1995 telefone zabagaho ni telefone fix, telefone zo mu biro n'izo mu ngo zari zifitwe na baki. Itumanaho no gutara amakuru twakoreshaga amaguru, ubundi tugakoresha imodoka. Nabwo imihanda myinshi n'ubu imihanda ya kaburimbo yabaga rihuza intara cyangwa izari za prefecture. Uburyo ushobora kubona amakuru ukore uvanye amakuru kuri WhatsApp, kuri group WhatsApp, ukavana kuri Twitter, ukavana ku yandi maradiyo, ku yandi mateleviziyo, ku binyamakuru, kuri telefone uvuganye n'umuntu, ku kintu cyabaye baga police wenda yafashe umuntu yashyize kuri Twitter mwayabonye. Icyo gihe rero bitandukanye, icyo gihe byagusabaga kugenda rimwe ukagenda n'amaguru, ubundi ukagenda na moto, ubundi ukagenda n'imodoka uteze bisi nk'uko bisanzwe, ubundi ugahaguruka ugafata inzira ukajya mu cyaro. Uyu munsi itandukaniro ryo kubona amakuru n'uburyo uyabona n'abo uyabonaho hari intera itandukanye. Nk'uko uyu munsi mu myaka 10 iri imbere bazavuga ko uyu munsi itangazamakuru mukora rishaje. Uko igihe kigenda rero niko uburyo bwo gukora bugenda buba bwiza, ahubwo itandukaniro rikavuga ngo ese koko mu mwete, nicyo ndi buje kuvugaho. Mbona abanyamakuru ba none badafite umwete nk'abanyamakuru b'igihe wenda cyanjye, nanjye wenda b'igihe cya kera nababonaga wenda nk'abafite umurava kuturusha icyacu. Nta muhanga uri umunyamakuru maze igihe kinini n'imyaka irabigaragaza, imyaka 17 guhera muri 1995 bitangiye, ariko no muri 1985 wari uri mu itangazamakuru. 1985 hari indi leta ya Habyarimana. Kuva muri leta imwe ukora amakuru ukajya muri leta nshya ya
ubu ngubu iyobowe na FPL ubwikyo giye hari kubgabiza imungu kubgabiza imungu ukava mu kagame ukajya kwa kagame ibyo bintu wabihuje gute ese amakuru yakorwaga kuri leta Habyarimana niyo yakomeje gukorwa kubgabiza imungu niyo yakomeje gukorwa ku bwa president Kagame challenge ibibazo wahuriyemo mu guhindura iyo sura okay wenda reka mbanze nse no gukosora n'ukuvuga icyo gihe guhera muri 1984 kuvuga ko nakoraga makuru atari umwuga ntabihemberwa siko nabivuga ahubwo nari umusomyi numvaga nakundaga radio pe kuburyo uburyo nakundaga gusoma ari bitabo ari gusoma ibinyamakuru ubwo natangiye gusoma natangiye kuri hobe kuko nari mu Rwanda hano nongeraho imvaho nongeraho kinyamateka ubundi haza ibinyamakuru byigenga byaje kubaho muri za 89 gutyo za kangura ariko nukuvuga ngo icyo gihe nge nk'umusomyi navuga ko ibyo bihe bitandukanye kuko mpereye ku nkuru ya mbere nakoze itarigeze isohoka naye nandikiye imvaho nukuvuga ngo muri 1984 ubanza ari mu kwezi kwa kane nayanditse inyohereza nkoresheje ngira ngo kunyuza kuri paruwasi wacu ni mu Kinigi hatari no kuri posta nyuza kuri paruwasi ngira ngo iragenda igerayo ibyo nzi byo nuko yageze ariko ntiyasohoka nukuvuga ngo nari mfite imyaka 19 nabonaga mu Rwanda hari ibintu bisa naho hari bitatu nibyo nanditse nk'umusomyi nabonye hari ivangura ry'amoko mu Rwanda iyo niyo ngingo nanditseho ya mbere mbona hari ikibazo cy'abadepute bakoraga ariko ukabona bategera abaturage bagahembwa ariko ntibegera abaturage kuko ni ukuvuga ngo uretse ngira ngo nteke ushenga amategeko yariho mbere ku butegetsi bwa Kayibanda nyuma ku butegetsi bwa Habyarimana ikavaho yongeye kugaruka muri 1982 mu gihumbi 1982 yitwa inama y'igihugu iharanira amajyambere niyo mpamvu mwumva hari ya mbere abahazi kera baravuga ngo ni kuri CND yego Conseil National de Développement yego aho ikorera uyu munsi icyo gihe rero naranditse ndakibuka ubwo muri 1984 urumva imyaka ishize igera muri 38 umutwe w'inkuru nabise ngo bararenga ibibazo by'ingutu bakareremba niko nayise ndumva nkifite mu mutwe kurenga ibibazo by'ingutu bakareremba rero nabonaga urabona muri za animation zabaga habagaho kuvuga igihugu cy'amahoro ubumwe n'amajyambere bakabiririmba ariko mu byukuri nta bumwe bwariho kuko ubumwe bwa bene gihugu n'ukuvuga ngo nta vangura nta gushyirwa uruhande kw'igice kimwe cy'abaturage ariko mu Rwanda siko byari bimeze mu Rwanda hari ivangura rishingiye ku moko abatutsi bafangurwa haba mu mashuri haba mu mirimo kugira ngo ubone umututsi ubaye umusirikare kugira ngo ubone umututsi ukoreye mu nzego z'ubutasi kugira ngo ubone umututsi ubaye ministre ngira ngo ababayeho aho mbiziye uhanza uko bagiye basimburana bashobora kuba batarageze kuri batanu kugeza muri 1994 bamwe nibo nibuka ariko nukuvuga ngo by'ubwabyo noneho hiyongeraho niringaniza ryo mu mashuri rishingiye ku turere ugasanga nka prefecture ya Gisenyi itsindishije abana 500 ndibuka hari bimwe nigeze mbona itsindisha abana 500 cyo giye batsindaga ari bake cyane n'imyanya yari mike mu mashuri yisumbuye hanyuma ugasanga hatsinze nka 500 ku kigo kimwe cyo muri Karago commune Karago ubwo ni muri Gisenyi uyu munsi ni muri Nyabihu ni mu karere ka Nyabihu ugasanga nk'ishuri itsindishije abana 50 uko biga mu ishuri ariko ukongera ukareba ku kindi kigo cyahandi hatsinze nk'umwana umwe biga mu buryo bumwe byari bitandukanye n'iki gihe aho ushobora kubona za Green Hills ukabona mu mashuri yigenga yandi ukabona amashuri asanzwe ya leta ibyo byiciro ntabwo byarimo muri ubwo buryo noneho rero ukongera ukanabona
na prefectura yose uko yakabaye nka kibungo ukabona nta bana 50 yatsindishije ukibaza iyo ntera yarimo niyihe ariko byagaragaraga yuko iyo bageze mu mashuri yisumbuye abenshi kuberako higishaga cyane abarimu ngirango y'iburasirazuba no mu majepfo uhenda bigashingira ku buhanga bw'abana ugasanga benshi basubiye hasi kuko ntabwo bakundaga kureba ngo umwana nuwa naka ntari butsinde kubera ko bimeze gutyo ntabwo harimo ya promotion automatique byagombaga kuba umwana koko ashobora kubatsinda ikindi nabonye ni cyerekeranye navuzeho n'uburyo amashuri nubwo atarahwanye n'icyo gihe ariko uburyo yarahenze naho amafaranga yavaga nukuvuga itandukaniro ry'icyo gihe aho amafaranga yavaga hari hake cyane ugeranije naho ava none sibyo noneho rero ukabona amafaranga ava mu bworozi ava mu buhinzi atari menshi ava mu kazi ka leta ava mu bucuruzi mbese akazi ka leta cyangwa se ku mushahara nibyo nshaka kuvuga noneho ngaragaza ko uko amafaranga uko amashuri asa nahenze ugeranije n'icyo gihe n'agaciro k'ifaranga naho ava ngaragaza yuko abantu b'abahinzi aborozi batafite bazaje bagurisha imirima yabo bakarangiza abana bakanacikiza amashuri batarangije noneho bakababuza amasambu yabo kandi n'amashuri bakayacikiza kibabone ukundi bagenza kavuga ngo hashobora kuzasigara ikiciro cy'abakene cyane n'iciciro cy'abakire kubera ko amasambu agenda bavaho noneho mvuga ingingo ya gatatu y'abadepite bavuga ko batowe n'abaturage bahagarariye abaturage icyo gihe abadepite ntabwo batorwaga ku mariste nka none batorwaga umudepite ku mudepite noneho nkavuga yuko baheruka baza gushaka amajwi ariko ntibagaruke mu baturage mvuga ko babagarukamo baje kubacurikira inzoka icyo gihe gucurikira inzoka byari iki gutanga kabyeri gutanga inzoga kugira mu mutorage agutore ubwo rero ibyo nanditse muri icyo gihe ni ukuvuga ngo byari bitandukanye urumva nyuma ya 94 ntabwo nari kwandika ivangura yego ibyo urumva ntibyari kubaho wenda mvuze ku badepute uyu munsi nubwo bagerageza kugenda na n'uyu munsi ngiye wenda bivuga ko inshingano bakagombye kuba bakora mu baturage umuturage waka umudepute wakagombye kubana n'abaturage bamutora wenda singi ufite icyo gitekerezo ngenyine agakwiye kuba atuye mu ntara cyangwa mu karere bamutoyemo umuhanda wacika akagira ingorane z'umuturage nawe wabuze uko agendera nakandi kare akaba ari kumwe nawe uyu munsi nta musura avuye Kigali kugeza nubwo bamwe babibagirwa akamenya ko koko yatowe n'umuturage w'i Karongi akamenya ko yatowe n'umuturage w'i Burera akamenya ko yatowe n'umuturage w'i Nyagatare imibereho akabisangira ndetse n'umwana we nubwo yakwiga mu ishuri rikomeye urabona iyo leta yafashe ikintu kizu uyu munsi gufata ibigo bya leta bijyanye inshingano zabyo igashyira icyicaro gikuru mu karere bitewe n'inshingano yego ikigo gishinzwe amashyamba kikagira icyicaro muri Ngororero kajya Ngororero hari n'arabi ishinzwe ubuhinzi n'ubworozi ikabira ubona hariya mu majyepfo ihuye ukongera ugafata ikindi kigo nta kuntu wakumva ku buhinzi ubworozi bwaje gushinga ikigo hano Kigali abashinzwe amashyamba sinzi kuba hano Kigali amabuye y'agaciro kuba hano Kigali ndumva mu byukuri leta yakoze neza kubera iki uretse no kujya kuri ku isoko y'ikibazo aho kiri ngo kireberaho kiri ube mu murimo koko kuko uyu munsi kubona meya umuyobozi w'akarere nta muyobozi wa Nyanza waza kuba kwibera Kigali nta mu executive w'umurenge w'umurenge wa Nyagatare utuye hano Kigali wajuje agenda ajya mu kazi nkuko abasirikare agenda akabashinzwe batayo ahantu akayibama akajya agenda afite kibari byari bikwiye yuko na depute agenda akabana n'abaturage bamutoye akavuga ibibazo bafite bitake urabona mu rugendo rwa perezida Kagame aherutsemo muri izi ntara mu majyepfo n'iburengerazuba ubundi mu bantu bakagombye kuba babazwa ibibazo abaturage bahura nabyo depute yakagombye kuba
ntabwo yakagombye kubigeramo ari uko ikibazo kimusanze muri commission. Iyo myitwarire y'abadepite niyo wahuje n'iyi nkuru igira iti bararenga ibibazo by'ingutu bakareremba. Kuki abaturage bagira ibibazo bakabura babikemurira hari abo bitwa ko batoye babihemberwa ukwezi ku kwezi. Bafite icyo gihe bayambwaga ibihumbi 50 by'amanyarwanda. Muri za 42. Ngira ngo nyuma muri za 86 idolari ryari amafaranga ijana hagati ya 80 n'amafaranga ijana idolari. Icyo gihe Fanta yaguraga amafaranga 15.25. Icyo gihe abanywaga inzoga icupa rya Primus ryaguraga hagati ya 80 n'ijana, sibyo? Icyo gihe washoboraga nk'umworozi washoboraga kugura ikimasa ari amafaranga 5,000 noti ya 5. Uyu munsi noti ya 5 ihaha iki? Ntihahira muri amverope. Ariko ako gaciro k'ibyo bahabwaga ntabwo ariko bagakoreshaga. Umunyamakuru we waruhari uri jisho rya rubanda nyine nkuko n'abadepite nabo bakagombye kubikora. Icyo gihe ntabwo ari umunyamakuru mbikwibutse. Nari umusomyi, nari umuntu wirebera usoma wumbara. Nicyo nangiye kugarukaho. Uradutandukanyiriza gute umusomyi n'umunyamakuru? Akomeje kuvuga ngo umusomyi ariko nkowe ngukohereza inkuru binyuze kuri paruwasi. Abatwumva bakeneye kumenya umusomyi yakora gate muri icyo gihe atandukanye n'umunyamakuru. Ni ukuvuga ibinyamakuru icyo gihe kugeza muri 84 nasomaga ibinyamakuru Hobe. Yari cyakiriye ikinyamakuru cy'abana nicyo nahereyeho ngira ngo mfite imyaka igera muri 11. N'utunyamakuru twahobe twandikirwaga abana yari ya Kiliziya Gatolika, ubundi yahereye muri 33 ngira ngo hanyuma no 33 banza ari kinyamateka. Noneho hazaho imvaho natangiye kwisoma muri 78 nari mfite imyaka 13. Bayituzaniraga ngira ngo buri cyumweru, twatangaga n'amafaranga make cyane turi abanyeshuri. Noneho na kinyamateka nza kwisoma nyuma, ariko ni ukuvuga ngo nkurikije uko nasomaga nk'uko uyu munsi abenshi bumvaga radio ngasoma, hari aho bavugaga urubuga rw'abasomyi. Noneho nanjye nkumva mu by'ukuri nkwiye kwandika ibitekerezo mfite, urumva sa makuru najyaga gutara nk'uko muri ko yatara ubu ngubu. Njyewe ibyari ibitekerezo, ibyo bitekerezo rero nkabyandika nkurikije ibyo mbona nkabyohereza. Ikinyamakuru cya mbere cyansohoreye, icyansohoreye inkuru cya mbere ni Hobi muri 87. Ngira ngo hagati y'ukwezi kwa 5 n'ukwa 7 nari umufana wa Mukura, nakundaga Mukura cyane. Igihe cya yego yihuye, ubwo hari hari komine Ngoma. Icyo gihe ikinyamakuru noneho nanikira kinyamateka, ariko babisohora muri Hobe kuko ari akanyamakuru ka kinyamateka. Hanyuma mfana Mukura yari maze icyumweru cya 7 itarabona inota, ifite zero, itsindwa. Igihe cya za Kiyovu, za Rayon Sports, za Panthere Noire, za Kanombe, za ki. Noneho ngereranyije n'uko Mukura ifite abakinnyi bafite technique na tactique. Ndavuga ngo nandika inkuru ivuga ngo nkotanye intera hamwe garuka mu nzira yawe. Ngo Mukura utudomo tubiri, nkotanye intera hamwe garuka mu nzira yawe. Kuki nanditse ngo nkotanye intera hamwe? Nanditse nkotanye kubera ko gukotana k'ikinyarwanda nabigereranije na technique ku mukinnyi, technique ya buri mukinnyi. Noneho gushyira hamwe ari byo gutera hamwe, gushyira hamwe hataraza izina ribi. Ni ukuvuga ngo mbyita ubwo mbigereranya na tactique, kwa kundi guhuzuriza umukino hamwe kw'ikipe. Ndavuga ngo Mukura kotanye intera hamwe garuka mu nzira yawe. Noneho kubera ko nakoraga imivugo hafi buri joro, nagiraga amasaha yo gukanguka hagati ya 7:00 na 11:00 za nijoro. Ibyo bikaba ari ku mubiri wabaye kuva mfite imyaka 16, akaba ariko bimeze. Noneho nkora nyikora mu buryo bw'umuvuga cyangwa bw'igisigo, buri mukinnyi nkamuvuga ibigwi, ngahera kuri Gashira Bake wari umuzamu, ngeza kuri Ndamage Jules ariwe bitaga Ryangombe w'umukongomani, nyuze kuri ba Rubatu, nyuze kuri ba
Katama hagati nyuze kuri ba batigana numva tuye Nyamirambo ni hafi yanyu nyuze kuri barunuye imbere nabangiro nsanga noneho inkuri rasohoka bonfinye ndayibona imvaho yaje bigeze muri 91 twebwe turahunga kwifungurwa rya gereza ya Ruhengeri ubwo twahi tugiye kwicwa natwe bamwe muri twe batangiye kubica nyuma yo guhunga nibwo abantu baje kumbwira basigaye mu Rwanda bati basigaye bagushakisha ngo burya ngo wakoranaga n'inkotanyi ngo waruzizi umuntu utari wakarenza umupaka inkotanyi no muri uwo mwaka 87 nibwo umuryango w'inkotanyi bashinzwe ushingwa riranu ngira ngo wabanze kubaranu uba inkotanyi ngira ngo uwo mwaka w'1987 nibwo umuryango FPR inkotanyi wiswe iryo zina ni nabwo niyo nkuru yange yasohotse ndababwira nti rero uwabivuga atyo ashobaye gukora isesengura yakwibaza akavuga ngo yego tuvuge niyo muri 87 nibwo umuryango washinzwe nuko batari bazi amateka yayo ariko noneho kanibaza ko babivuga muri 91 umurya umutwe w'interahamwe washinzwe ngira ngo 92 none se wagira uruhare mu nkotanyi ukagira n'uruhamwe mu interahamwe n'ikibazo ibyo ngibyo ntibishoboke ni nkuko umuntu yakubwira ngo araterera intambwe rimwe izamuka n'imanuka ibyo ngibyo nta n'intambwe wanatera kuko ikirenge kimwe kivuye hamwe kimanuka ikindi kikagisanga ubwo ni ukuvuga ngo byanze bikunze waje mu ruhande rumwe yego ahababaye cyane niho werekera yego ibyo byose rero twari turimo na amateka muri 95 utangiye itangazamakuru ku butegetsi bwa Kayibanda yego haza n'ubutegetsi bwa FPR icyo gihe cyose wari uri mu bitangazamakuru bya leta wahise winjira muri uwo mwuka gute wakoraga gute ese ntiwabarahuye n'uburyo nzibubaho bwo gukora inkuru bakaba bayanga bakavuga ati yijyane muri uyu mujyo yego kwanga inkuru ndaza kubikubwira mu bundi buryo butajyanye na redacteur en chef kuko tuzi ko aribo basuzuma inkuru nabandi bakorana nka secrétariat de rédaction mu bwanditsi ariko icyo nakubwira ngitangira akazi muri 95 uwari umuyobozi wanje ni mwe usikaraki yayoboye imvaho ayobora Radio Rwanda yayoboye icyo bitaga pesifo n'ukuvuga ubwanditsi n'amafoto mbona akazi naramubajije ese nkorende arambwira ati wowe ukorana umwete no mukuri ukuri rero nubwo mu byukuri ngenda gushaka ni nako nihatira numvise ntavunitse numwete numvise ibyo byombi ntakimva urubyujuje mu byukuri numvaga ngiyujuje pe kuko muri kamera yange nanga ikintu kita kubogama nanga ikintu kitwa kurenganya nanga ikintu kitwa ruswa numva abantu bareshya umuntu akabona ibyo akwiye kubona ibyo udakwiye kubona ntibibi byawe noneho rero gukorera mukuri n'umwete hari igihe nigeze nkora umuvugo ngira ngo hari kuri 12 z'ukwezi kwa gatandatu 94 ahari ngira ngo cyangwa z'ukwa 9 ndavuga ngo mu gitekerezo cyanjye navuga ngo nkeneye adresse nkeneye aho mbarizwa kwibimbikora nandika ntaho mbarizwa kandikira kinyamateka nkandikira hobe nkandikira imvaho nzabarizwa yabaye nibura nkoze nubwo nta nahembwe ariko nkagira aho mbarizwa yego ngeze aho njye gukora teste z'akazi bampa akazi noneho urumva ibyo nakoraga nk'umu ubwo nabyita uyu munsi ni nk'ubukorera bushake ibyo nakoraga nk'ubukorera bushake biboneye akazi rero nagombaga gukora ntaryama ijoro namanywa ntikoresheje kandi koko wenda haba n'amahirwe ariko ndatekereza kuva muri 95 mu kwezi kwa 9 nkaza mu kwezi kwa 7 muri 96 nibwo mvuye gukora enquête ijyanye na ruswa ku gikongoro mu yitwaga commune Kivu hariya kuri Nyungwe nibwo nasanze baruwa
injyana mu mutara kujya mu mutara guhagarara ya Orenfor noneho zitwaga Centre Regional d'Information CRI bamwe zitwaga CRI noneho ni nange watangije ishami rya Orenforo muri prefecture y'Umutara ikimara gutandukana na Byumba aho hari hakiri ishyamba ndibuka icyo gihe twacumbikaga mu nzu turi bane mu nzu y'Ibyumba bitatu prefe witwa Jules Rutaremara ubu ni colonel yari capitaine yego witwa sous-préfet Gashugi yaratabarutse witwa colonel Rugigana icyo gihe yarakuriye abasirikare bamugariye ku rugamba bigaga mu ishuri rya hariya inyagatare mu kitwaga Muvumba project noneho nange na sous-préfet twarara ku gitanda kimwe n'abandi buri wese akagira igitanda cye dufite telefone imwe y'akazi mwese muhuriyo yego ngira ngo nti aho muri ako gasantre ka Nyagatare telefone ngira ngo twahe tuzifite na PINID na PAM naho ngaho zishobora kuba telefone zitararengaga nkenye n'imwe yaje kujyaho ya telefone public urumva telefone mobile ntabwo zaje kuzaho ngira ngo nyuma y'umwaka niba atari nyuma y'imyaka ibiri MTN itangiye nazo zatunzwe na mbarwa yego aho ngaho rero muri kumwe urujuru munyamakuru ariko uri kumwe n'inzego za leta murakoresha telefone muniza umutekano murakoresha telefone ubwo ishusho y'umunyamakuru cyangwa se umwambaro w'umunyamakuru waruki wambaye reka nkubwire rero nari mwambaye cyane burya rero intwari iboneka ku rugamba mu buryo busanzwe ntabwo intwari imenyekana nuko uvuga ngo nubwo byari bimeze bityo icyo nakundiraga Prefet Jules Rutaremara colonel uyu munsi ntabwo yivangaga mu kazi kanje oya pe ntabwo yivangaga mu kazi kanje navaga gutara makuru akenshi twanajyanye kuko nta n'imodoka nagiraga moto nigeze gutunga rimwe yakoze accident mbona uko imihanda ya za Nyagatare kaburimbo inka mu muhanda kyabaza accident nyinshi imaze kugwa bagiye kuyikoresha barangije bagize ngo bayingarure ndabahakanira nti nzakora mu buryo bwanjye ariko ntabwo ngiye kuzahitanwa na n'impanuka ya moto kuko hari benshi nyine yagiye bayigwaho ndetse bamwe bitameze neza noneho icyo gihe cyo cy'amakuru rwose Jire akankundira wenda nabangize igihe cyo gutanga amakuru kugira ngo bayakire bayitegure kuri Radio Rwanda ni ukuvuga ngo yarihezaga cyangwa nkabikora yibereye mu zindi nshingano inkuru nkayohereza ntabwo yigeze yivanga mu kazi uwige kunyivangira mu kazi nk'umuyobozi yarambwiye atari ko ibingibi ntubivuga utya ndamubwira rwose ni inshingano zanjye kumenya icyo nkora nubwo nabanaga nawe mu nzu simuvuze nzamuvumba ariko yageze aho arabyumva undi muntu aramubwira atari ko reka umuntu yisanzure nkora inkuru yanjye aza gusanga nta nicyo binatwaye ahubwo bimuha n'umutekano kurushaho inkuru nkayikora ngasanga abantu bafite ibibazo by'imibereho mibi bafite iki kandi wenda bireba prefe bireba ndi yakagombye kubimenya inkuru nkaza nkayikora akayumva mbisubiremo akayumva ihise kuri radio ntabwo uretse ko numvaga ngo hari abagiraga gutya baje gukora inkuru bayirangiza mbere yo kuyivuga akayiha umuyobozi akayisoma ntabwo ari uko nakoze kandi nta nubwo nagakomeza sinabikora icyo gihe akayumva ndibuka Prefet Jules habaye hari inkuru ebyiri nibuka cyangwa se eshatu hari inkuru imwe nakoze y'abana bigiraga munsi y'igiti ahitwa Karangazi ubu ni mu karere ka Nyagatare noneho yumvise inkuru y'abana bigira munsi y'igiti ndagenda nk'uko umunsanza aha inkuru ndayitara ndayitangaza ayumvira aho ngaho ayumva nk'uko abandi bayumvise kuri Radio Rwanda hanyuma ayumvise icyo gihe hari uwitwa Dr. Ngendahimana banza Ngendahimana ngira ngo yaje gukora muri Bralirwa ariko yari directeur de cabinet ubu ni ba PS muri za ministere yari directeur de cabinet muri Minedic nka mu gitondo araza azana n'abantu ngira ngo ba PINID baza gusura Nyagatare kugira ngo bumve abantu bigira mu musigiti iyo nkuru
nayitunganirije neza muri Radio Rwanda muri studio za Radio Rwanda nkiyitunganya bagenze banje barambwiye baturabeshye bishoboka bita abantu bigira munsi ibiti bate bon barayumva bamaze kuyumva abantu baraza noneho igihe habonetse abaterankunga mu burezi bashaka kubaka ishuri bari abayapani prefe aranyicaza arambira turagenda kubwiye ko ntagiraga moto sinagiraga imodoka ariko kubera umwete nagendaga na za taxi mu mutara byari byoroshye kuhagenda n'umwishyamba ashoboraga kuhagenda nibirenge cyangwa se na moto nahantu hibibaya yego noneho icyo gihe arambira ati kugenda mu baturage buryo abanyamakuru rero n'umwuga mwiza abanyamakuru n'umwuga mwiza kuko abaturage barabizera ntacyo babahisha arambira ati ngira inama ko tubonye abayapani bashaka kutwubakira ishuri baryubake ndamubwiranya ko baha prefe kugireho kigongo umugani w'abarundi cyangwa kugireho umugisha wankundira ahantu nataye inkuru yerekeranye no kwigira munsi y'igiti akaba ariho wemera rikubakwa rwose aranyemerera cyane ryubakwa ikarangazi aho rero naringe kukubwira uruhare rw'itangazamakuru mu baturage yego ni ukuvuga ngo aho ahabonye ko hababaye hakaba hagiye kuza ingoboka cyangwa se n'inkunga izehe naho itangazamakuru urizira ahandi naho nakoze inkuru ijyanye n'uko malaria yari imaze igihe mu mutara hari ahantu harashyuha hari malaria iteye ubwoba noneho maze kumenya ko malaria yica abantu benshi kwakunda abaturage muganira bakaguha amakuru ni ukuvuga ubundi nk'umunyamakuru wakagombye kuba muri karitugira wakagombye kubuganira kandi ushyikirana ni ubona uko aganira n'abantu niwe wumva inkuru noneho ukabona niho wumvira ibintu ukabona wowe ukajonjora ukamenya ngo hariya hari iyihe nkuru noneho rero maze kumenya yuko malaria yica abantu benshi ndagenda njya muri za centre de sante mu bigo nderabuzima mperukira ku kigo ku bitaro bya Ruhengeri preto bya Nyagatare icyo gihe Dr. Ruranganwa Juru niwe wayoboraga ibitaro bya Nyagatare ubu ni umusaza arakuze cyane noneho maze kumva uko abaturage bavuga nsangamo no kutaza kwivuza abaturage baraheraga mu buriri ntabwo mvuga mu gitanda icyo gihe bitandukanye n'uyu munsi nshimira Leta y'u Rwanda kuba yarashyizeho ubwisungane mu kwivuza umuntu wese akagira ubwishingizi bwo kwivuza mu byukuri icyo gihe noneho maze kubona icyo kintu mara kubona malaria uko imeze ubundi kugira ngo nk'umunyamakuru naravuze se koko ni malaria cyangwa siyo ngasaba kuri za centre de sante bakampa ibipimo bafashe cyagaragaye ko ari malaria ni bangahe ibyagaragaye ko atari yo ni bangahe noneho njya ku bitaro bya Nyagatare bampa imibare muri labo malaria présumé ubye confirmé noneho maze kubona iyo mibare abana bagira anemia kwa kubura amaraso kuko nabyo birajyana iyo malaria imaze kunegekaza umuntu n'ukuvuga ngo kubera ko atarya kubera ko atanywa amaraso arabura noneho abana kenshi bakicwa na anemia no kubura amaraso icyo nakoze na icyo gihe hari muri 97 ngirango na 78 ubwo nagiye mu mutara hagati ya 96 umva muri 99 mu ntangiriro zayo ngiye gutangira inkuru ya radio hari mu gihe cy'abacengezi ndatangira ndavuga ngo ya indi bita chapeau cyangwa lead ndavuga ngo mu gihe muri Gisenyi na Ruhengeri hari umutekano muke iyo hapfuye umuturage inteko ishinga amategeko na guverinoma zirahaguruka ariko mu baturage mu bantu bamaze gupfa 1500 mu mezi 6 mu mutara nta mutegetsi numwe uragera hanagera ubwo niko natangiye inkuru uwagombaga kuyumva bayiranshije kuri radio kuko ntabwo icyo gihe twakoreraga television twakoreraga radio gusa nimvaho ni ukuvuga ngo yagombaga kuvuga kwitega amatwi kugira ngo yumvikane rero nkoresha imibare
ese nasanze abaje kwivuza ari bangahe abipimishije malaria ari bangahe abo bayisanzemo ni bangahe abatayisanzemo ni bangahe bagasanga imibare ari miremire bikurikije za centre de santé kesha tungira ngo nagiyemo noneho no kubitaro ndangiriza kubitaro na muganga agira icyambwira uwo munsi mu gitondo twabyutse tujya mu mahugurwa abere muri Miricoline kuri bonne gouvernance ariyo mahugurwa ya mbere yabaye mu Rwanda kuri bonne gouvernance abanyetiopia ngirango n'abagande nibo batangaga mu mahugurwa twarimo ari abanyamakuru bahagarariye Orinform ntara ari ba sous-préfet n'abadirikabu ngirango n'abaprefet sinzi niba ba burgomestre barimo sinibuka n'izindi nzego zimwe badirikabu ariko ngirango icyo gihe badirikabu nibo baje kuba nibo ba directeur de cabinet nibo baje kuvamo ba PS ubundi ba secrétaire général nibi cyo gihe batari ba secrétaire général bavuye kuri dirikabu secrétaire général hanyuma PS secrétaire permanent secrétaire yego ubwo noneho ndibuka hari umuntu umwe aracyari mu nzego zikomeye za leta yari ministre w'ubuzima turi muri ayo mahugurwa aravuga arabeshyuza ngo hari kuri aturutse mu Mutara bivuga ko malaria ngo ikabije mu Mutara ngo ntabaga ari byo bigeza ho kumanywa mu makuru ya kumanywa kuko nayitishengira ngo saa 12 za mu gitondo mu makuru ya manywa Rwamagana na Ruhengeri no bari bavuze ko hari malaria ikomeye noneho uwo mugabo uwo mu ministre aravuga ati aho ikomeye ni mu Ruhengeri kubera ko abantu bari kurara mu bihuru kubera ikibazo cy'umutekano muke igihe cy'abacengeze yego ariko noneho OMS yohereza intumwa baza kureba mu Mutara bakora enquête buri gitangaza makuru ni ryiza n'umurimo mwiza pe umukora umurimo mwiza kugeza amagingo aye noneho basanga ibyo navuze muri raporo bakoze basanga rukuri basanze ari ukuri guverinoma ivugana n'umuryango bita ARC w'abanyamerika wakoraga Mutara ufasha mu muryango utegamiye kuri leta bawusaba ko utanga imiti utanga imiti mu bitaro no mu centre de santé y'ubuntu ya malaria igihe cy'amezi 12 umuntu basanze arwaye malaria bakamuha imiti y'ubuntu ataguse abantu bava mu mago barivuza icyo gihe muri commune 10 zari prefetura zazigeze prefetura Mutara ngirango ebyiri nizo zari ziri mu bitaro bya Gahini naho ibindi izindi commune zingahe zari muri district sanitaire ya Nyagatare nta muhanga iyo ngiyo utubwiye niyo twita success story wakoze inkuru igira impact iri positive navuga ku baturage yego wabaye ku butegetsi bwa Habyarimana urazamu kugira kuri kirimutwa kuko yikirimutoya ariko wararebaga ugira kuri kwa Gregory Kayibanda oya we bahawe we ni ukuvuga simuzi kuko ntangira ishuri mu mwaka wa mbere nibwo Habyarimana arafashe ubutegetsi muri 73 mfite imyaka 8 ubwo ibya Kayibanda ntabwo mbizi reka Kayibanda tumwihorere urabona ubutegetsi bwa FPR ubutegetsi bwa MLND ubwo nubwo ubutegetsi bwa mitwe yombi nabwo ko ari bwo yenda wabayeho ariko tuvuga ko uri no mu mwuka witangaza makuru hari raporo tugenda twumva za Human Rights Watch n'abandi bakora raporo bakavuga bati mu Rwanda itangaza makuru bararinega kugira ngo ibyakugombye kugaragara ntibigaragare muri izo leta zose wagiye ubamo niyo myitwarire izo raporo zivuga itangaza makuru rirabangamirwa uhere no kuri urwo rugero warudahe rwa ministeri nawe waje akavuga ati hari yari kuburya malaria ntimeze neza kandi wari wahigereye kuko izo raporo zivuga ngo itangaza makuru bararinega uzivuga iki kuniga itangaza makuru tutaraganira wambwe yuti wenda naho wagize ibibazo mu mwuga ngira ngo uretse uwo muntu washatse kuvuga ati nyabu numvugire mwibi cyangwa ibintu bivuge undi muntu nigeze nkora inkuru ndi kukibuye nkora inkuru y'abantu bavanywe muri Gishwati mu ishyamba rya Gishwati bajyanywe kukibuye ngaragaza ko batarya minaroki tabagaburira icyo gihe umuyobozi umwe yumvise inkuru nayikoze nafashijwe ry'abaturage nafashijwe na ministre wari warabasuye hashize nk'amezi 6 abivuze ndarigarura noneho harambwira ati ya kuvugiriza iyi nkuru
kandi ufite ibimenyetso byose wabigaragaje. Yahamagaye Willy Rukundo icyo gihe ngira ngo yari redacteur en chef atari umuyobozi wa Renforo. Noneho amaze kumuhamagara aramubwira ati umunyamakuru wanyu yakoze inkuru akwiye kuyivuguruza. Willy Rukundo aramubwira ati rero ivuganire nawe. Noneho nanjye niyambaje Urukundo arampamagara arabimbwira, nanjye nshatse kumwembaza arambwiye ngo no wakoze inkuru yawe ivuganire nawe. Umuntu arampamagara anshyaha cyane ndamubwira okay. Noneho niwe nakoze inkuru itari yateko. Okay. None ubwo nakoze inkuru iyo hano rikoda mfite na telefone mfite binyemerera kugufata amajwi uri muri ministeri cyangwa uri wawe. Ngiye gutegura ibibazo nyihanganire gato noneho nkubaze hanyuma ubeshyuze ngewe sinyibeshyuza kuko nukuri ahubwo wowe nkubaze werekane ibitari ukuri. Ntabwo yanyemereye kuko ni uburenganzira bwawe nawe utanga ukuri. Yego, ni uburenganzira bwawe pe. Ntiyanyemereye ahubwo nkejo kuwa mbere kuko nayihitishije ari samedi hita ngira ngo samedi dimanche narendi mu gitondo kuwa mbere mu gitondo. Noneho ubwo kuwa mbere bakorana inama na PNUD mu itangazo rigenewe abanyamakuru bohereje press release bagaragaje yuko abo bantu baha PNUD itanze inkunga ngira ngo ishobora kuba yaranganaga hafi ngira ngo na miliyari y'amanyarwanda kubakorera imihanda kubaha ibyo kurya gutunganya amasambu ku buryo benshi bavuyeyo amasambu barayakoze barayacemwe amaterasi bagasubiraho baramaze kuyatunganya. Umwe mu bayobozi icyo gihe arambwira ati ngaho umbwira bene wanyu bavuye ahantu bamaze kubatunganiriza ntubwira umuntu agira uburenganzira bwo guturaho ashaka wenda ntibaba batunganiye sinjye bababwiye ngo baveyo ibyo ngibyo ntabwo ari byanjye ariko nge nakoze umurimo wanjye urumva. Aho ngaho nindi nurundi ruhare itangazamakuru rigira impinduka mu baturage no kubyerekeranye wenda no kunyonga itangazamakuru wenda rya mbere icya mbere itangazamakuru rya kera iryonzi ibinyamakuru byari bizwi bifatika ni kinyamateka ya Kiliziya Gatolika n'imvaho ya leta ya Orenforo urumva Orenforo nk'ikigo cya leta n'imvaho yakoraga propaganda kwamamaza ko koko hari ubumwe n'amajyambere n'amahoro mu gihugu. Ntabwo ari abanyamakuru benshi ngira ngo kireka umunyamakuru kuri ingoma Jean Baptiste wabaye za Butare na Ruhengeri ndamuvuga iwacu kuko niwe numvaga ngira ngo agerageza kwandika mu mvaho rimwe na rimwe akagerageza kwandika inkuru zifatika nabandi bagiraho bagahandika ariko bagezaho bayoba inzira abandi bageragezaga kwandika hari witwa se Musambi Felesiani uretse nawe ngo ko yaje kwijandika muri genocide abamunyamakuru hamagarira abaturage bimwe abahutu kwica abatutsi ariko ubundi yandikaga inkuru zifatika yigeze yandika ndibuka kera yigeze yandika inkuru yavugaga ko igishanga cya Nyabarongo kiramutse gihinzwe umuceri neza uwo muceri watunga abanyarwanda imyaka 50 nta kindi gikozwe urumva ni inkuru y'ubukungu ariko yensi tubutegetse cyo bwakagombye gukora akandika na ruswa abaga mu butabera kuko nigeze numva ngo yahunze kubwa Kayibanda atangiye kuvuga ko ubutegetsi buri gukora nabi nyuma noneho aje mu ngo Habyarimana aramugarura nyuma hari ibindi byamuvuzweho ngo ko hari accident ngo yakoreshejwe ngo bamugongesha ngo umushoferi wari umutwaye ngo amugongesha imodoka ngo amukubita ku giti nkana ariko nyuma yandika ashimira yuko yaje gutsinda kuruswa yandikaga mu bacamanza batamwihoreye ngo bamucira ubanza nabi ubwo yishyuzaga ngira ngo amafaranga atahawe na za caisse sociale na Orenforo yamukoreshaga ariko icyo gihe ntekereza ko kuvuga ku itangazamakuru ritisanzuye muri icyo gihe ntabwo nabisomaga ariko sinzi naho bari kubihera ryari itangazamakuru rya leta risa nkaho ari ryo gusa kinyamateka yageragezaga kwandika ku nkuru
mu byukuri wenda z'ibintu bitagenda ntekereza ko ariyo yarushagaho nta raporo nari nagasomye cyangwa numve ku makuru ngo bavuga ngo itangaza makuru kuko nta bitangaza makuru bitandukanye nta radio mpuza mahanga zindi nashoboraga kumva kugira ngo twumve ngo barabivuga noneho kuvuga ngo itangaza makuru uyu munsi ngo kurigeranya n'icyo gihe no kuvuga ngo aho itangaza makuru ryatangiye kubangamirwa ni uguhera muri za mirongo 9 intambara inkotanye itangiye ariko na mbere yaho gato ngira ngo hari ibinyamakuru bike byatangiye harimo nka kangura ya Ravi yaje kwicwa muri genocide muri 1994 wari ufite kanguka ariyo kangura yavuyeho Hassan ya mucurizaga ibinyamakuru araza none washingike agifashijwe n'ubutegetsi bwariho kugira ngo babone uko bakora ibyo bari bagamije mu migambi bari bafite ariko ngira ngo aho itangazamakuru ryagombaga kuvuga ko ritamerewe neza ni itangazamakuru ryigenga ryaje kubaho nyuma ya 1991 habaho itangazamakuru rya Kiliziya Gatolika habaho itangazamakuru ry'amashyaka tuvuge nka Rwanda hahoze Rwanda rushya ngira ngo iza gukorana na PL haba ibindi binyamakuru bindi bikora za MLND za CDR za sinzi icyakoraga PSD wenda sinzi ngo nikihe nandi mashyaka nkayo urumva ibinyamakuru bitari bibogamiye kuri leta kuri MLND na CDR ntibibogamire kuyandi mashyaka nabyo ngira ngo si cyane kuko na kinyamateka hari abavugaga byo ntabwo wenda nabyemeza bavugaga ko iri ku ruhande rwa MDR ibyo byo sinabyemeza ariko nukuvuga ngo icyo gihe kubigereranya na none aho bashobora kuvuga ngo itangazamakuru ntiryisanzuye ntabwo nabigereranya na kiriya gihe ariko byo ugeranije no kuva muri 1992 abanyamakuru bafungwa bakubitwa n'inzego z'umutekano hano kuri ka Kigali imbere ya CHUK kan Kigali gihari abitwa ba Kapiteni Simbika ngo byagiye byandikwa ko abanyamakuru bafataga bakabakubita munsi y'ibirenge bakabakorera torture bakorora iyicarubozo byanze bikunze bakubitwaga bagafungwa ubwo ndatekereza ko icyo gihe za raporo zagiye zitangwa ko ubu ko itangazamo kuri tisanzuye ukongera abanyamakuru bishwe muri genocide bazira inkuru n'ibitekerezo byabo urabonaho itangazamakuru ryo ryaranyonzwe bihagije nkuko nikirimwa muntu cyanyonzwe bihagije ikaba genocide ya kangahe mwisi kugeza mu 1994 ubwo rero nukuvuga ngo itangazamakuru ntiryisanzuye ntabwo navuga ngo 100% risanzuye nta namanota nabitangira ariko uretse ngira ngo no mu Rwanda uretse no mu Rwanda twumvise Salman Rushdie ejo bundi nibwo nongeye kumona kuri ku mateleviziyo ndibuka mabiri sisi bo mana muvugaho n'umuntu wanditse kuri Islamu wanditse igitabo kuri Islamu ejo bundi nibwo bavugaga yari yatewe ngira ngo ku mateleviziyo mu Faransa ngira ngo ni TV5 Monde niba tari France 24 ariko nukuvuga ngo byanze bikunze nukuvuga ngo itangazamakuru akenshi rebwa n'ubutegetsi rebwa n'abafite amaboko iyo rigize aho rikora ku nyungu zabyo bitari mu nyungu z'abaturage byanze bikunze haraho bavuga bati murarengereye rimwe abanyamakuru bakaba bahohoterwa cyangwa igice cy'itangazamakuru kikaba cyahohoterwa ariko icyo navuga uyu munsi nuko kubyerekeranye n'ubwisonzure bw'itangazamakuru mbona buriho sinavuga ko ari 100% ko ntekereza wenda ko butazaba 100% simbizi nakubwiye ngo sinabiha amanota ariko ubwisanzure ngewe mbere na mbere mbubonera mu muntu kuko nuko uvuga ngo niba bavuze ngo Iradukunda wenda ntarebwa neza ntabwo ari umuryango TV wose wenda utarebwa neza bishobora kuba ari Iradukunda n'inkurakora kandi umurongo w'igitangazamakuru wemera ariko kuba batareba nundi mu banyamakuru wenda 10-20 mwaba mukorana nuko hari uwo wenda babona adakora ibintu bikwiye kuba byanakurikiranwa kuko nibisanzwe
kubona wenda umuntu ukora inkuru y'imikino ukabona wenda akurikiranwe ubanza atari cyane uba bakora umuziki ubanza atari cyane akenshi ni kuri politike uburenganzira n'ibiki byose akenshi niho bikunze kuba ariko ubundi no kugira ngo ibintu bibaho ntekereza kutisanzura kwitangaza makuru cyangwa kwisanzura binajyana n'ubwisanzure bw'abene gihugu nuko uvuga ngo iyo abaturage bisanzuye urabona ubu ikoranabuhanga riragutse urabona ubu uwo ari we wese yatanga amakuru sibyo niba rero amakuru buri wese ashobora kuyatanga ukabona inkuru yabereye ikarongi umunyamakuru atarayitangaza kuri WhatsApp urayibona kuri Twitter urayibona ku maradio hirya no hino batelefoniye urumva kugira ngo ufate umunyamakuru wayivuze ukamubonamo ikibazo kandi n'umuturage yayimenye kuri telefone kandi ni radio umuturage yahamagaye muri bya biganiro bya mu gitondo burya biragoye sibyo nuko uvuga ngo uyu munsi kuba source d'information isoko y'amakuru ituruka henshi kuko uyu munsi wa nkuko bavuga mu nyanja ngo hirohwa n'inzuzi nyinshi burya kugira ngo ufunge rumwe umuge uruzi rumwe kandi izindi zikomeza kwiroha ubusa naho ntacyo ukoze cyane ariko niba ari ikiyaga kisukwamo n'uruzi rumwe ukaruyobya birahagije ku kiyaga cyakama tekereza rero ko no kubangamira itangazamakuru ushobora kubangamira umunyamakuru umwe ariko kubangamira itangazamakuru n'ikoranabuhanga rya none n'iterambere rya none kuba mu Rwanda barashaka yuko buri muntu ukuze wese yatunga telefone ariko iri na smart urumva kugira ngo ubangamire itangazamakuru buriya hari ibikorwa bijya bibaho by'iterambere nka infrastructure ibikorwa remezo bibaho umuntu umwe twaraganiriye yarambwira ati ntugasabe ko leta igira ikiguha ahubwo leta niyubaka umuhanda ikubaka uruganda ikubaka ishuri ikubaka ivuriro umuntu uzikureba neza umuhanda azawubyazamo umusaruro azavuga ati reka nubake hwiyi nzu kiye urumva hano yo hataba kaburimbo mubabigize mu ruhare harimo yereka ndibuka yereka niyo yatumye uyu muhanda wa kaburimbuza ariko izi nzu zubatswe inzu z'abanyirazo kuzikodesha kugira iterambere kugira ibindi bikorwa bikora nuko uvuga ngo iyo kaburimbo yaje uzikure baravuga ati reka nje kuhubaka iyo yamaze kuza salon de coiffure iraza inyuma y'amashanyarazi iyo hari amazi kwashyira ibikorwa by'isuku nka restora ni ibintu byoroshye noneho no kuvuga ngo bazanye imirongo ya internet fibre optique ituma internete iboneka kandi nahendutse kuboneka network ntugombe kujya mu hejuru y'igiti nguko nguko ni ukuvuga ngo byanze bikunze biba bigenda n'ubuyobozi bwakora icyo kintu bubangamiye itangazamakuru bwaba bwarisebeye amayira kuko nibwo bwishyiriraho bya bikorwa remezo aho umuntu yimenyera amakuru mu buryo bworoshye indege yo ndigihe izabihendutse ejo bundi naye ndi kumva umunyamakuru wa Arabia ari kuvuga ati kugera n'indege ni minota 25 kuva hano I Kigali ugera I Rusizi mu gihe n'imodoka ari amasaha 6-7 igihe rero zaba ushobora kubona umuturage ashobora kugenda n'utazi gusoma no kwandika afite agatelefone agahamagara ati dore ndi hano muze kumfata kuri gare agafata moto akagenda bakamubwira ati injira hanaha ugere mu rugo ni ukuvuga ngo icyambere iyo ukoze ibyo bintu ubushaka kw'abantu bakira ushaka ko abantu bajijuka ushaka ko abantu biga mu buryo bworoshye wigiye kuri internete ushaka ko abantu bakora ubucuruzi kuri internete atari ngombwa gukora transport bisanzwe ni ukuvuga ngo rero nge mu bwisanzure kwa kundi nakubwiye tekereza ko biterwa n'umuhamagaro w'umunyamakuru w'umuntu biterwa n'umwete asanganwe biterwa no kumenya icyo ashaka biterwa no kumenya ngo ahantu najya kureba irindi tangazamakuru abandi banyamakuru batareba ni hehe ubundi niryo tangazamakuru kureba inkuru ukayitangaza uri uwa mbere kureba ahantu abandi batakunda kujya wowe ukagenda ukerekezayo kuko ahantu hashobora kuba hari parike hadatuwe umuntu wa mbere ujya guturayo baramuseka
ariko icyambere abone kibanza mu buryo bworoshye atura ahantu hagari abandi bakazasanga yararangije yaramaze gutuza yaramaze kuhakora iterambere ubwo rero itangazamakuru rya none mu byukuri ahubwo icyo navuga nuko ugereranije nuko rikora n'uburyo rifite ibyitangazamakuru ridakora uyu munsi nge birambabaza cyane ugereranije nuko umunyamakuru afite internet ugereranije nuko abaturage hafi ya bose batunze telefone ugereranije nuko imihanda ijya hirya no hino igenda itunganywa bakaburimbo ugereranije nuko amashuri agenda yubakwa hirya no hino ukagereranya nuko kugera mu kagari no mu mudugudu no mwisibo hari ubuyobozi yego Nuko uvuga ngo isoko y'amakuru source d'information ni nyinshi. Yari yongere yaragutse. Icyo turagisorezaho mu kanya ariko mbere yuko dusoza ndagira nkubaze ku myaka yawe 17 mu itangaza makuru. Yego. Ntago na twakirengagiza ko hari byinshi waciye mu hari na byinshi wabonye. Data cyangwa se abategetsi. Abategetsi ni iki kintu wabonye bumva mu itangaza makuru kikababaza batabifuza kongera kuba bakumva. Mu ijambo rimwe nukunengwa cyangwa se kunengwa ibyo urwo rwego rutakoze rwakakwiye gukora nicyo cyambere kibangamira n'umuntu wari we wese no mu buryo busanzwe iyo umuntu koze kucyo yagombaga gukora ntagikore umubyeyi uburera atagombaga gukorera umwana umutegetsi umuturage warenganiye warenganye ntarenganurwe kuko twongeye kuvuga kuri zirangendo za president wa republika ukumva umuntu ikibazo cye kimaze imyaka 7 kimaze imyaka 10 ubwe ndibuka hari umuntu wigeze ngira ngo banze yari Nyamagabe avuga ati ikibazo cyanje cy'inzu ntahawe guhera mu 2015 ati hari uwo wari wahaye kugira ngo akurikirane akinkemurire none uyu munsi reba imyaka 7 reba ijambo president wa republika yivugiye ati ndakigushinze ahubwo reka nkubwire abayobozi ba none tabwo batinya uti kubera iki president wa republika gushinze ikintu ngo gikemure ni ugushyiraho ni ugukuraho n'ububasha afite ubasha afite gutangiza intambara mu gihugu ubasha afite bwo kwemeza ku igihugu kibana n'ikindi ubasha afite bwo kuvuga ngo niba hari umuteka hari amakimbirane hari umutekano muke tangije intambara ubasha afite bwo kuba ari umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo ubasha afite bwo gushyiraho guverinoma ubasha afite bwo kuba yasesa inteko ishinga amategeko niwe wanaguhaye niwe wanakugire n'icyizere aravuga ngo nshinge kubasha mpabwa n'itegeko nshinga kuri iyi ngingo kugize minister kugize ministre ugatinyuka kaguha inshingano ku kibazo cy'umuturage icyambere n'icyuhemberwa icyakabiri uri mu rwego rwo hejuru ufite ububasha icyagatatu bitegetswe n'uwa gushyizeho icyakane niba president yaratowe n'abaturage abashyiraho bakora mu izina ry'abaturage babandi bamutoye none arakubwiye ikibazo kiraje uragishinzwe hagira undi rwego rananiwe hagira undi rwego ntirwatanze raporo president kongera akabyumva nyuma y'imyaka 7 wambwira mu byukuri icyabangamira cyambere umbajije kibangamira abayobozi ni inshingano batujushe ahubwo kibazo ukavuga ngo ugiranije nuko imibereho y'igihugu imeze uyu munsi ukabona umuntu ni ministre n'umushahara we na vantage abona ibyagenerwa ukabona ni meya ukumva n'umuyobozi w'ikigo runaka warangiza ikibazo ikamara imyaka 5 kikamara imyaka 7 kikamara imyaka 10 ntabwo rero haba habuze ikintu kimwe umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo umusonga wundi ntukuraza ntukubuza gusinzira abayobozi rero nabivuze na kenshi nibabuzwe gusinzira n'umusonga w'umuturage kuri ibyo twaganiragaho hari igihe muri zira leta twagiye tuvuga cyangwa se muri uburyo ubutegetsi bwagiye busimburana mu Rwanda aba president wabashije kubona hari uburyo aba bari munsi bajya bakunda kubananiza cyangwa se nanone habaho president nawe ugira uruhare mu kuba yabisenya byose cyangwa se habaho aba president bananizwa
nabo bakorana nabo mbo muri 1991 hateye inzara ku Gikongoro inzara irabo abantu barasohoka n'abandi barapfa bamwe basohokira muri Tanzania ni hariya iruhande rw'umugi wa cyane cyane ufatiye ku ruhande iburyo bw'umugi wa Nyamagabe yego ntabwo nibuka izina ryaho hantu ariko nange nigeze kujya gukora inkuru ndiyo muri 1999 2000 hongeye gutera inzara nanone abantu bashonje cyane ariko ngo hari uwigeze atanga raporo yuko hari inzara ngira ngo icyabaye hubanze mu burugumestre yarafunzwe ariko mu byuhekere hari inzara abantu bapfa basuhuka kubyerekeranye rero no kunaniza wenda abatura abayobozi no kuvuga ngo icyo umuntu yamenya kunaniza abayobozi kireka kubikorera nkete ntabwo ndumva umuyobozi mukuru wahawe raporo y'ukuri ngo abyirukanire cyangwa se abyirukanire uwamuhaye iyo raporo ubwo nakagombye kuba hari izindi nzego ndimo zituma mbimenya cyangwa se hari inkuru nakubwira nahereyeho naba narumvise kunaniza kw'abayobozi rero kubo bayobora bishobora wenda kubaho ariko mu buryo nge ntabyemeza uko ntakanigeze mpura nayo kunaniza kw'abayoborwa cyangwa abayobozi bo munsi bakananiza ababayobora aho biba wenda kireka nko kuvuga hari aho bijya biba ugasanga nk'umuyobozi wenda yobora ikigo ariko hakaba abantu bafite imikorere yo guca hasi ishobora gutuma asa n'ucongera umuyobora ibyo bijya bibaho mu mibereho isanzwe ariko ndashobora kukubwira ka iyi niyi ariko njyewe icyo mvuga cyane cyane n'abayobozi bahabwa inshingano ntibarangize inshingano zabo tuvuge ugahera kuri izi ngendo z'umukuru w'igihugu akorera mu turere no mu ntara cyangwa mu mujyi wa Kigali ugasanga ibibazo binababaje njya mbibona mu buryo bubiri umuntu ugasanga ntaho ari hari inzego kugera ku mudugudu none uyu munsi ni ukugera ku isibo mu by'ukuri nta mutura gutamenyekana aho atuye ugasanga umuntu inzu yamuguyeho amaze imyaka ariko bimeze hari ahantu nabonye ibyumba ngira ngo niba ntibeshya bavuga ngo umuntu yiberaga mu musarani noneho ni ukuvuga ngo za nzu 15 mu by'ukuri mu nzu 15 niba hari ubuyobozi bubaho umuntu ashobora kumara umwaka ikintu nk'icyo kitazwi gute ahubwo ikibazo kijya kibaho bajya bavuga bati muramenye ntikimenyekane ariko yaba yabavuga ngo ntikimenyekane bagikemura ikibazo ni ukuvuga ngo ntikimenyekane gihishwa aho ngaho kidakemutse icyambere ni ukuvuga ngo icyo nenga abayobozi hari n'ahandi nakivuze ku ruhande rumwe ni nk'icyo nshobora kunenga abaganga abaganga icyorezo kigatera cyatera bagahisha amakuru mu by'ukuri siyo bazanye icyorezo sinawe uzajya mu ngo zose ngo akirinde ntazahinduka abandi bantu sinawe uzasabwa urukingo ariko akagihisha n'umuyobozi rero iyahishe ibibazo abaturage bafite ntabwo yikoreye abaturage ku mutwe saba umuryango we icyo ashinzwe ni ukubayobora no kumenya ibibazo bafite ibyo ashoboye gukemura akabikemura ibyo adashoboye akabitangira raporo nicyo asabwa ntabwo ari ukubikemura n'umufuka we mu mafaranga ntabwo ari ukubikemura n'ubwenge bwe kuko umuyobozi wese agira abandi bakozi bafite inshingano umuyobozi w'akarere afite
abayobozi bashinzwe uburezi bashinzwe ubuhinzi bashinzwe iki bashinzwe iki bashinzwe ubuvuzi bashinzwe iki akagira nabandi kugera hasi none iyo umuntu yihereranye ikibazo afite noneho nabandi bamukuriye mu byukuri abagize ngo icyo kibazo kizakemurwa gite byanze bikunze ngo urugiye kira ruhinyuze intware iyo kidakemutse kiyahanze noneho nkavuga ngo nko kuri president wa republika akora ziriya ngendo agasanga ikibazo kimaze imyaka ukumva umuntu arakubwiye ngo iki cyumweru nyakubaha president wa republika mu misiri n'ukira bagikemutse kimaze amezi kimaze umwaka kimaze imyaka noneho nta bundi bushoboza hawe nta nindi nama hawe muri ako kanyivuze ko kizakemuka mu misiri irindwi kandi noneho aravuze ngo dusanzwe tukizi nje nicyo kimbabaza cyane na president wa republika mona kimubabaza ariko ndaza gutanga inama kuko nange nawe umujyanama we utabihemberwa n'umuturage w'igihugu n'umuturage w'igihugu mu byukuri uwo muntu uri bugikemure mu cyumweru kimaze imyaka 5 akongeraho ngo narinkize ntanagerageze kuko ejo bundi numvise umuyobozi w'akarere ka Nyanza avuga ati narakimenye twakoze ibi dusanga wenda umuntu nta mutungo afite ariko aramubaza ngo musanze nta mutungo afite mwakoze iki raporo wazitanze he ese usanze umuntu yaratwaye ibintu by'abandi akaba adafite umutungo bigenda bite hari izindi nze gushobora kujya kwifashisha utanga raporo bigenda bite ese wa muntu we bigenda bite wa muntu ufite imibereho mibi wajyane wibye nibura akavuga ati narakigerageje ari kongeraha ariko umuntu akavuga ngo nari nkizi ibyo president wa republika ajya babaza iyo abaturage bagejeho batanze ibibazo byabo arabaza umuntu akumva ni nka bya bindi abanyamakuru bajya bajya mu nkuru agasanga umuntu afite ikibazo nk'icyo ya telefone cyangwa yaje kubonana n'umuyobozi akavuga ngo twari tukizi ngo ariko turagikemura mwabuze iki wabuze abakozi wagize abakozi babi bahabwa imodoka nziza pe zinahenda bishyura kuri ramusamu batavanye ku mishahara yabo icyo bita ramusamu nitangazamo kuri icyo kintu muzagikore iyi modoka irengeje ibirometero 30 bamuha indemnité kilometrique bakamurihira amafaranga y'ikilometero yakoze zirenze kilometero 30 cyangwa bakamukodeshereza niba bikibaho hejuru y'imodoka baba bamuhaye atakoze ku mushahara utunga umuryango we hari iyo modoka bayimuha kuyigendamo gusa no gukuruwaza amaboko nk'aho asenga baratwumva baratwumva nabo babyumve rwose natekereza icyo kintu ntigikwiye umushahara bamuha urahagije uri hejuru ya miliyoni y'amanyarwanda nizindi nibindi agenerwa guhamagara kugira ate umuntu akaba afite amafaranga yo guhamagara ibihumbi 100 na 150 ubundi uyu munsi paki burangahe ibyo ibihumbi 150 unashaka wayahamagaza ukayahana n'abaguhamagarira ukamenya amakuru sibyo noneho rero nkavuga ngo aho ngaho icyo bakagombye kuba ngiyewe icyo gihe umuyobozi ambiye ngo narinkize kandi nzagikemura mu cyumweru kandi nzagikemura nzaba naguhaye igisubizo icyambere kuba yarakize umaze igihe kingana iki ukimenye niba akimenye vuba nzamubaza ubundi abandi bari bakwiye kukimenya abuyobora ukorana nabinama bakwisanzuraho ese urabakoresha koko cyangwa bari ikoresha ntumenye ibyo bakora niba ubakoresha rero kandi ukaba uba ubagwira neza ugwa neza imbere yabo ubayobora nk'umuyobozi mwiza utabakanga nta gitugu bashyizeho utari umunebwe nawe byanze bikunze uzamenya ibyo bakora nibyo batuzusa ikindi nukorana nawe inama n'abaturage bazakubwira ibyo abayobozi bari munsi yawe badakora uzamuha amanota uzamutangaho raporo kuri ministeri imukuriye umenye uko akora noneho nibirangiza ninsanga warakimenye igihe kirekire uraho ntacyo ugikoraho ubwo hari icyemezo nzagufatira
uhembwa umushahara utakagombye guhembwa kuko ni wa mutura guhemberwa niba umaze igihe gito kikamba kimaze imyaka ingahe reba aho manda z'abayobozi b'inzego zibanze n'imyaka 5 reba aho ikibazo gishobora kuza ugatangira manda manda ikarangira ukajya mu yindi ikibazo gikomeye kiriho utakizi nge navuga ko iyo manda wayifushije ubusa hari benshi bafite ubushake bwo gukora nge nkurikije abo bantu nabamuhagaritse hakaza abashoboye gukora hakaza abafite ubushake bwo gukora ariko nishyirwaho rya buri gasuzumo hari buriya mu mpano tugira ushobora kuba ufite impano y'itangaza makuru yego undi akagira impano yo kuba muganga undi akagira impano yo kuba umwubatsi undi akagira impano yo kwandika undi akagira impano yo kubaka undi akagira impano yo kuririmba buriya ubuyobozi ni ishingiro rya byose nidukurikiza impano reba uyu munsi abanyafrika batunzwe n'umupira w'amaguru iburayi ni kirenge cyabo nuko ari impano yabo abandi niba bashobora kubona umuntu ufite impano nk'iyo bakamufata bakamutangaho njya numva mu bitangazamakuru niho mukunda kuvuga umukinnyi mukavuga ngo nibyo ahembwa nuko yaguzwe ama miliyoni ahembwa rwose iyo ufashe amayero ugashyira mu manyarwanda sinzi umukinnyi nabonaga mbona kabona nk'umushahara w'abagize inteko ishinga amategeko y'u Rwanda yabahemba nk'umwaka bose uko bakabaye kumagura abiri y'umuntu umwe ni ukubera impano bishingiye ku burezi rero icyo natangaho inama nko muri Minedic mu bashinzwe uburezi nibige uburyo guhera ku bana batoya batangira mu mashuri y'incuke bafatanije n'ababyeyi bahera ku mpano z'abana batangire babimenye niba ari umwana uririmba n'umuririmbyi niba ruza w'umuganga azaba umuganga bazagere nibura mu mashuri yisumbuye ibyo bintu abenshi baramaze kumenyekana ajye mu mpano ye ntajyemo aho ababyeyi bashaka kuko impano itangwa n'Imana yego impano itanzwe n'Imana rero unakorana n'ubushake muri ukanakorana n'umwete ntabwo ukora nk'umucancuro Perezida wa Repubulika zarebe mu bayobozi ajya suzuma ntajya ashyiramo abacancuro umuntu akore mu mpano n'ubushobozi bwe buri wese ibyo ashoboye nabikora neza tuzazamuka vuba n'imishahara izazamuka kubera ko niba uri engineer architect ukaba wubaka imihanda ntabwo uzasondeka niba uri inyangamugayo urinda himuka ntabwo uzarya umucanga nabonaga ibishushanyo bya kera ngira ngo kera umuntu hari inkuru zakundaga kubaho uvuze itangazamakuru rya kera n'irya none ndagikunda kubona nabonaga mu za kera umuntu yariye umuhanda umuntu yafashe santimetero y'umuhanda ibirometero 150 ijana yavanyeho santimetero imwe kaburimbo za kushe barazigabanije ejo mu myaka 3 umuhanda ugatangira gucukuka ari kaburimbo n'amafaranga agenda kuri kilometero cyangwa kuri metero imwe ya kaburimbo noneho bagashushanya umuhanda ugaturukiriya ungana n'isoko ukagira mu kanwa ke wabaye nk'urushingo urumva nk'uko mufotora abafotora icyo uhereho kikaba kigali ukazagerera utaki kibona bingana n'imboni y'ijisho kandi imboni y'ijisho ni nini kuko iki cyose kiyikwiramo urumva ni ukuvuga ngo rero Perezida wa Repubulika mu by'ukuri abajyanama be nibakore abagira icyizere nibakore abakorere ntabwo mvuga si mugira inama uko abagenzura ariko inzego zimufasha kugenzura nizikora uko bikwiriye zimuhe raporo nziza itabeshya nibwo bazaba bakoreye abanyarwanda noneho nibamara kugenda bityo ngiyewe mbonye ibibazo reka nongere wenda ntangeho inama wenda n'abakorana nayo bazabyumva ndibuka muri 2004 ndi kukibuye hari prefe ngira ngo Théogène Karake asimbuye Nkusi abo bombi ngira ngo hari igihe ubanza ari mu gihugu cyose byabaye habayeho gahunda yo kubwira abayobozi muri za prefetura muri za komine zikiri za komine ngira ngo ntabwo zari zakabaye uturere n'imirenge kujya kureba ibibazo by'ingutu by'abaturage
bakabikorera bakabyandika urutonde noneho prefe akagenda agasura abaturage noneho bajya gukemura byebazo agakora twa komisiyo Perezida wa Repubulika kuva yamamaza muri 2003 nabwire ibiro bya presidence barebe primature bavuge bati muturebereza raporo zakorwaga na za prefecture kera muri iriya myaka za 2004 2005 hari ibibazo yagendaga na nyuma yaho Yuyese n'ibyitangazamakuru ryakagombye kuba ibyo n'ibyitangazamakuru ryakagombye kuba rikora ariko rikorwa n'umunyamakuru meze ute rikorwa n'umunyamakuru ubifitiye ubushobozi rikorwa n'umunyamakuru ubifitiye ubushake rikorwa n'umunyamakuru urazwa rwantambi n'imisonga y'abanyarwanda rikorwa n'umunyamakuru arusha afite n'impano akagira n'umukoresha mwiza redaction yica rikavuga ngo kuri iyi nkuru dukore iki bagahana inama bagahana ibitekerezo bagakora na enquete bakicara bakavuga bati iki kintu aho cyapfiriye tugiye kubishinga abanyamakuru batatu ikarekura amafaranga muri enquete niko bigenda ariko yitegwe no kuzabashingira igiti mu giye bakomwa mu nkoko cyane nibyo nyine gukorera igitangazamakuru gifatika gifite umuntu wigenga ufite icyo ashaka arega no kuvuga ngo iyi gitangazamakuru gikoze inkuru abantu bakeneye buryo kinyama igitangazamakuru gikoze inkuru zicukumbura zigera ku baturage zigera mu mihanda yariwe zigera muri mu mafaranga yarigishijwe ya leta zigera mu mishinga baguzama mashini y'uruganda dakora uruganda rukongera rukamara imyaka rudakora numvise uruganda rw'ingano ngira ngo bavugaga hariya ngo baguze ama mashini adakwiriye ubundi bambe ngira ngo rw'imyumbati ikinazi hariya ubundi bivuzwe nyuma y'imyaka ingahe ese ubundi abo bantu baguze ziriya mashini zitujuje ubuziranenge twarabamenye ubwo basanga itangaza makuru ryicaye rikazategereza president yongeye kujyaye buriya ntabwo rizagenda ngo rimenye ngo izi mashini zaguzwe ryari zigurwa ngahe zigurwa nande byaherereye he mu mufuka yaragiye abama nka wa muhanda aruhukira muhe mufuka cyangwa gabanwa mu yihe mifuka uyu munsi itangazamakuru ryanyu none ndabirinenga riheruka raporo za auditeur general z'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta avuga ngo amafaranga ngo byagenze bitya ngo imbuto zaguzwe z'imyaka ngo imashini ngo inganda zikora amata muri burera ngo byagenze bitya ariko ngo isoko ryatanzwe nabi ndibuka igihe bavuze ngo uko amasoko atangwa ngo usanga ku gaciro k'isoko iyo habaye mu bujura ngo biri hagati y'agaciro ko gukuba agaciro k'isoko n'ibisoko ari miliyoni 500 ngo noneho mukwiba muri procurement aho batanga amasoko ubugenzuzi bwabaye basanze inshuro zikubye z'agaciro k'isoko nyakuri nayo batanze kugira ngo barye ngo biri hagati y'inshuro imwe n'inshuro 800 ngira ngo na 60 cyangwa na 75 tekereza isoko rya miliyoni 500 cyangwa rya miliyari gukubizo nshuro maze ukavuga ngo abanyamakuru iyo bumvise ukuru bari bakwiye kujya ku auditeur general bakatubwira bati amasoko watubwiye twabonye muri raporo tubwira ayo masoko ni muhe ministeri ni mukihe kigo ni rihe soko byagenze bite ninde wari piganiwe ninde wari koze byagenze bite auditeur general niyanga kubaha ayo makuru ngo abigize ibanga inkuru bazitangaze izo raporo ntacyo ziba zimaze deka nanone tunasoza na kabazo dusorezaho ariko gasa naho ari akamatsiko ngiye kubwange kuri iyi myaka yange nibyo maze kubona yo president wa Repubulika suya abaturage banumva kuba namwita umubyeyi ntacyo bintwaye yego ariko twagaruka nanone ku ngoma ya Habyarimana ukumva ngo abaturage bamwitaga umubyeyi yego bamwitaga umubyeyi wabo ubundi bigenda bite ariko hakaba nabandi bavuga bati iriya guverinoma nta kintu yakoze ubutegetsi bwa Habyarimana ni mediocre bwabonye sheke bigenda bite ngo abaturage bafate umu president bavuga bati uno mubyeyi wacu kubera ibikorwa n'ibyo mbona nange nakihagara nko bani president n'umubyeyi wanje n'abariya nabo baravuga ati uriya n'umubyeyi wacu ese ubundi president ni ugira makosa ese hari president donc twavuga duti president ntacyo yakoze ku ngoma ye igitekerezo nk'icyo ngicyo ukivuga hiki ese twavuga ko hari president utagira icyo aba yarakoze cyangwa se aba yarakoze ku rwego rwe n'igihe cye kuvuga ngo president ni umubyeyi cyangwa se umubyeyi ndabivuga kigitekerezo
ntabwo nkivuga nkihame yego noneho nukuvuga ngo president numubyeyi cyangwa se umubyeyi umuntu afite uburenganzira bwo kubimwita bitewe n'icyo yamumariye urabona nk'ubwenda hari gahunda ya girinka harabanywa mata batari bazi namata ukwasa kuvuga rero ngo president numubyeyi nukuvuga ngo icyambere hariho ubyemera hariwo bita umubyeyi ufite uko abyemera kubera ibikorwa yakoze ariko icyo navuga nuko atabishingiraho kugira ngo akore ibidakwiye gukorwa kubera ko yiswe ko ariko kumwita we kubera ibikorwa yakoze kubwange icyambere ntabwo nashyira ikosa kuba bimwise kubera ko kwita umuntu iki kwita umuntu kamuha titre runaka ukamuha icyubahiro runaka na amarangamutima yawe amarangamutima y'umuntu no ntawe yajyamo biterwa n'umuntu nibyo yakorewe noneho ikijyanye na no kuba wabikoresha ndibuka muri mirongo mu gihumbi kimwe 1981 uwitwa Ranson Philibert yego yanditse inkuru muri kinyamateka arandika ngo kwambaza umutegetsi nuko muroha cyangwa kwambaza ubutegetsi nuko buroha aravuga ngo Habyarimana ntimuzakomeza kumwita umubyeyi ngo kuko nimukomeza kumwita umubyeyi ngo ingaruka zizabaho ashaka kugaragaza ko zizaba nyinshi ariko mu byukuri bwo bubyeyi bwe ngira ngo yiswe nawe agakomeza kubyumva cyo yagenje ate ndatekereza yabukoresheje nabi ibyaje kuba byarabaye ni genocide yakorewe abatutsi icyaha mwisi kibaho kibi noneho umunyamakuru Philibert Ranson yaje no kugirirwa nabi n'ubutegetsi yanditse ngo kwambaza ubutegetsi n'ukuburo haravuga ngo gukomeza kwita Habyarimana umubyeyi ibyo ibyazakore ibizabaho nyuma nibikomeza gutya bizaba bibi kandi koko byabaye bibi nyuma batubwira yuko banamugiriye nabi mu bundi buryo mu byukuri basa n'abamutesheje ubwenge na n'uyu munsi ntabwo agikora ntabwo yakomeje gukora umugabo w'itangazamakuru bamwe bavuga ngo ko bamuteye urushinge sinzi niba ari byo ariko nanjye nigeze mubona ejo bundi aho atuye hano ku muhima mu byukuri ntabwo ameze neza bamwangirije ubuzima icyo gihe no muri uwo mwaka bari bamuhaye igihembo cy'umunyamakuru wanditse neza mbere batangaga ibihembo bibiri wakoze inkuru nziza kuri radio n'uwakoze inkuru nziza mu itangazamakuru ryandika bari bamuhaye igihembo ariko aza kubizira ati kwambaza ubutegetsi nuko buroha icyo rero umutegetsi wakwitwa umubyeyi yakora nuko atakwishinga nubwo baba bamushimira ibyo yakoze byiza ariko ntakomeze kwishinga ibyo bivugwa kuko nanone harushobora kubikora gutyo wakomeza nawe kubyumva utyo utagenda mu nshingano zawe ukaba waruhama ariko reka wenda mvuge kubyerekeranye na babayobozi bamwe batuzuza inshingano zabo z'abaturage kandi Perezida wa Repubulika yabahaye inshingano akaba ari wamutenguha tuve kuri wa mugani uvuga ngo abo umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi nibumve n'amatwi yabo buzuza inshingano yabashinze bahembwe banezerewe natwe tubishimire tunezerewe ariko mu byukuri njyewe mbona izindi buri rwego Minisiteri y'Ubuhinzi ikoze ukwayo ntusange ejo n'ejo bundi birayi biragura 500 hano I Kigali kandi bihingwa hano mu Rwanda mu birometero bingahe ntusange twabuze amata gahunda ya girinka irimo yiyongera ntusange twuzuza amafumbire mvaruganda kahe tuvuga dufite gahunda ya girinka yiyongera buri rwego rukoresha abantu barwo nk'uko babahema nk'uko bafata umushahara nabo bakorane umwete icyo ibyo dushaka ni iterambere ry'umuturage ibyo dushaka ku banyarwanda uyu munsi nibakore ku bumwe n'ubwiyunge kuko genocide yakorewe abatutsi yakorewe yagize ingaruka nyinshi kuri buri munyarwanda yaba uwishe yaba uwiciwe yaba uri mu muryango uwishe yaba yewe n'uwavuye hanze yasanze mu muryango we batariho wenda ndangirize kuri iki cy'abanyamakuru bari bakwiye gukora
nk'ubu hari raporo iherutse kugaragaza ko mu ihungabana basanga hejuru ya miro hafi ngirango hari hejuru ya 75% by'abanyarwanda wenda bafite ihungabana shobora no gusanga nta udafite ihungabana muri uru Rwanda sibyo ariko basanga abacitse ku icumu bari ku rwego rwo hejuru ngirango hejuru y'abandi bigeze nko kuri 35% abandi bari munsi cyane bamenye ngo harya umuntu wacitse ku icumu ibitera ihungabana ubundi ni ibihe ese umuntu wari usanzwe warahungabanye ni ibihe yarakwiye kurindwa ese iyo ubonye nk'uwo wahungabanye muri ubwo buryo adafite umuryango akagira no muri ka karengane ko kutagira ibimutunga ntagira aho aba kandi bavuze yuko ngirango ubushakashatsi bwagaragaje yuko nk'umuntu ahungabanye ari umugore umwana byawe umukobwa ihungabana riramukurikirana sibyo ukavuga ngo harya umwe hari kuba bacitse ku icumu bari bakwiye kurebwa kurindwa ihungabana n'irihe ese abana bavuka uyu munsi bari bakwiye kubirindwa bikorwa mu buhe buryo hari byinshi itangazamakuru rya none ryari kwiye gukora naryo rikamenya ngo rikabanza ryasesengura buri gitangazamakuru rikamenya ngo ni ibihe bibazo bikomereye igihugu natwe twakagombye gushyiraho umutima ese ni umurimo ese umuntu adafite umurimo abaho atakora iki ese hagire abiyemeza bavuga bati tugiye gukora ku murimo by'umwihariko tugiye gukora ku burezi by'umwihariko tugiye gukora kuri iby'umwihariko n'umunyamakuru ubikora by'umwihariko nicyo natangaho nk'inama mu byerekeranye n'itangazamakuru kuko uburyo buriho bwo gukora itangazamakuru none navuga ko bworoshye umuryango TV turabashimiye namwe murakoze cyane abakunzi b'umuryango TV namwe turabashimiye mwadukurikiraga muri iki kiganiro twanaganiraga n'umunyamakuru wari ubimaze mu myaka myinshi ntamanga ni nge Manuel yatuganije kuri byinshi tugaruka kuri politique ku ruhare rw'itangazamakuru mu kubaka societe nyarwanda uruhare rw'abayobozi mu kubaka mu kuyobora mu kugirira neza abo bayobora ndetse inshingano za president wa republika nubwo atirirwe tuzima ariko twagarutseho twagiye tugaruka kuri byinshi uburyo byakagombye kuba bijya mu murongo wabyo kugira ngo na we yoroherezwe inshingano nk'umuntu wararagijwe igihugu ndetse n'abaturage bacyo byose bigamije gukomeza kubaka abanyarwanda kubaka igihugu ndetse no kubaka iterambere ribereye abanyarwanda ari nabo twebwe dukorera natwe duhari nk'abanyarwanda kugira ngo twishimire igihugu aho kujya tujya kugira ngo kijye kishimirwa n'abandi kandi natwe tukirimo ugasanga ahubwo nitwe bibangamiye ntibyakagombye kutubangamira igikenewe nk'uko yagiye bigarukaho no guhuza imbaraga guhuza ibitekerezo ndetse no kurebera mu buryo bwagutse ese ikiza ni igihe cyo gukora ikibi cyo kujugunya ni ikihe cyo kurenza amaso ni ikihe cyo gushyiraho amaso ni ikihe byose nibyo twagiye tuganiraho gushimire cyane ku muryango TV bwana ninge Manuel murakoze cyane ndabashimiye nange ni Joseph Iradukunda reka tugaruke mu bindi biganiro bikurikiraho ku muryango TV. Muraho, waba uri kubaka cyangwa se gusanuka ubukeneye ibikoresho byo kurangiza inzu yawe mu mucyo utangaje. Credo Ceramics nicyo gisubizo cyawe. Credo Ceramics bafite amakaro meza y'ubwoko bwose utasanga ahandi, harimo na yamamaye ku isi hose ya Sage Ceramics. Tubafite n'ibindi bikoresho by'ubwubatsi birimo amarangi meza ndetse n'imashini ziyavanga mu mabara yose wakwifuza. Tubafite Professor Langate, dushe na tuwarete byose byiza cyane. Dusanga imbere ya gare ya Remero unyuze mu muhanda uri munsi ya station ku nyubako ya Icaro Plaza. Waduhamagara kandi kuri 0788 82 5046. Ikirenze kuri byo turanabatwaza. Ibihe byiza mwese, niba ubangamiwe n'inzoga zisindisha zimena umutwe zikanaca intege umubiri, niyo Hope yabazaniye inkuru nziza. Yabazaniye inzoga nziza ziva mu Budage ndetse na Espagne kandi ku biciro zigura ku ruganda wabo. Zirimo vodka energy mix yengerwa mu Budage igatera akanyamuneza n'imbaraga mu kwibakira urugo. New Hope yabazaniye kandi inzoga bita Sahara na Estrella yengerwa muri Espagne ndetse n'izindi. Izi nzoga zose uzisanga hirya no hino mu gihugu mu dukopo twazo nabyo kurwana n'amacupa kandi zose nta mufuke cyangwa hangover zitera. Ukeneye andi makuru yisumbuyeho wahamagara kuri nimero 0788 73 42 422. Tumwe mu rugero kandi abana bari munsi y'imyaka 18 nibemerewe kunywa inzoga. Waba wifuza kwiga hanze ku migabane y'isi itandukanye nka Amerika, Asia, Europe ndetse n'ahandi? United Scholar Center ni igisubizo cyawe. Tubohereza ku mashuri meza kandi yizewe, tubafasha kubona ibyangombwa by'ishuri ndetse n'ibya visa. Hari amahirwe yo kubona bourse kandi turi ku kigero cya 98 cy'ababona visa. Biroroshye, birihuta, birahendutse kandi birizewe. Ku bindi bisobanuro wadusanga mu mujyi muri Centenary House mu etaje ya 3 cyangwa ukaduhamagara kuri 0788 33 25 5.